Jewe Matakayuru ngiye kwambika Inaribagiza Claudine Rubavu. Inaribagiza gushweza. Inaribagiza Gisa. Inaribagiza Claudine nyemeye kubana na Matakayuru. Mwana w'Imurenge utwigisha iby'Imurenge kuko turi manga hato tutibagirwa iby'Imurenge. Kanyamukwe ngo w'Imurenge utwigisha iby'Imurenge kuko turi manga hato tutibagirwa iby'Imurenge. Umuntu uvugira n'umukuru w'abatambyi kandi yitwa Rukundo. Sifu ni Mungu wetu, kwani ametutendea mema. Tutamusifu tu aliyetoka juu, shangilieni Mwokozi mwema we. Msifu ni Mungu wetu, kwani ametutendea mema. Tutamusifu tu aliyetoka juu, shangilieni Mwokozi mwema we. Ngo shangilieni Mwokozi mwema, yo shangilieni Mwokozi mwema, yo shangilieni Mwokozi mwema, yo shangilieni Mwokozi. Bwana sifiwe. Amina. Turashima Imana ko tugeze kuri uno munsi. Ni umunsi mukuru, ni umunsi mwiza cyane w'ibyishimo ku bantu bangana gutya, kuba twishimiye ibirori by'umuvandimwe wacu, umuvandimwe wacu Kanyamukwengo. Uyu ni umunsi mukuru w'ibyishimo cyane. Rero turashima Imana twejeho kandi tukaba twese duhumeka umwuka w'abazima abangana gutya. Imana ishimwe. Ndagira ngo twiyegereze abantu bose bari aha ngaha. Hariho abantu batandukanye, hari abantu bavuye kure, hari abavuye hafi, mwese turabiyegereze cyane. Rero mwiyumve kandi mwisange, uwica umwuka gutegeka ugikore kuko wagihawe. Rero ndabashimiye cyane. Umwanya tugezemwo nuwo kwiyegereza pasiteri wacu agire icyo atubwira. Karibu. Imana ishimwe cyane. Nihimbazwe. Kuri uyu munsi murabona ko ari ibyishimo byinshi cyane. Ndabona turatangira, niyo mpamvu mwamubona tube tuganiriye twicaye. Haleluya. Rero uyu ni umunsi mukuru w'ibyishimo w'ibirori by'abana bacu. Tugomba kugaragaza umunezero n'ibyishimo byinshi kandi cyane. Haleluya. Amen. Rero ubu ndatekereza ko bari abasore bashobora kuza, abegereye umuryango wari kwikanisa bababwire baze twakereje cyane. Barabizi kuko iyo tumaze gukereza basigaye batanga amande. Ariko dusubire muri iyo verse. Turaririmba indirimbo tuvuga ngo musifune Mungu wetu kwani ametutendea mambo makubwa. Haleluya. Amina. Tukaba tugeze mu mwanya mwiza wo gushingira abavandimwe bacu Kanyamukwengo, Matakayuru nande hariya bacu uwo mukobwa Naribagize. Naribagize. Haleluya. Amina. Tugeze mu Musifuni Mungu wetu aliyemetutendea mema. Tutamusifu tu aliyetoka juu, shangilieni Mwokozi mwema. Musifuni Mungu wetu kwani ametutendea mema. Tutamusifu tu aliyetoka juu, shangilieni Mwokozi mwema. Nibamara kugera hariya turahaguruka twebwe twese n'ibyishimo byinshi kugira ngo tubakire n'ibyishimo byinshi. Musifuni, Musifuni Mungu wetu, kwani ametutendea mema yote. Tutamusifu tu aliyetoka juu, shangilieni Mwokozi mwema. Bwana asifiwe. Turagira ngo twiyegereze abageni bacu kwinjira. Turahera ku muhungu wacu n'umwambariye, baze binjire, babeke kabegera intebe yabo baruhuke, hanyuma tuze gutegereza umugeni wacu n'amarene wiwe. Rero turahera mu kubiyegereza. Tutarabiyegereza turabanza dushimire abantu. Turashimira nyir'ubukwe cyangwa se Matakayuru wateguye buno bukwe, kuba yakwitavye akaza mbere y'igihe, akaba ari hano no masaha. Turamushimiye cyane. Rero turagira ngo twiyegereze umugeni n'umwambariye nabo bazi binjire. Turagira ngo abantu bari aha ngaha dukoma amashi, tuba twiyegereza umugeni wacu kuza. Turakoma amashi menshi cyane twiyegereza umugeni wacu. Umugeni wacu araje, turamushimira yuko aje ku mwanya, aranabangutse cyane. Turashimira marene we cyane ni wamuteguye kuba aje vuba gutya, ni marene wabikoze, turabashimiye cyane. Turiyegereza, murabona ko umugeni wacu aberewe, amerewe neza by'ukuri, turabikesha marene, kandi murabona ari tatabaye, ameze neza cyane. Turamwiyegereza cyane kwisanga mu byicaro, akaza aha ni mu ikanisa. Umwanya tugiye gutanga, umwanya tugezemo ni umwanya wo kubahuza n'indowa ye. Rero indowa yiwe irahari, inshingano turaziheza umuyobozi wacu ka pasiteri, ariko ndagira ngo nshimire abantu baraha. Ndashimira ba nyir'ubukwe bwite. Umugeni wacu yakwicara hariya kuri iriya ntebe kugira ngo baze gusezeranwa neza mu buryo busukuye bunagaragara. Yemwe aba bageni baraberewe, ni ukuri baraberewe. Kandi haguruka mama, uwicaye vuba, haguruka gatoya tubanze tubakire mugihagaze. Murabona ko bageni bacu baberewe, baraberewe cyane. Abakomera amashyi. Murakoze cyane, kandi aya mashyi mukomye Imana ibamusha mwishi. Aba bageni bacu sinzi icyo twakora kugira ngo tubanezerewe, ariko je ndabona baberewe, baraberewe cyane. Kandi ko ndabona akanyamuneza ko baramwenyamwenya z'ukuri Imana yagize neza. Yewe dukoma amashyi kandi baraberewe cyane. Turagira ngo turarike abageni bacu pare cyangwa se na marene babicaye gatoya kugira ngo abageni bacu basigare bahagaze gatoya. Mwicare muruhuke, mwarakoze cyane, mwararushe, mwabagendeye inama. Sorry na pasiteri gatoya babikubika hasi. Mwabagendeye inama iminsi myinshi, none tugeze ku munsi wa nyuma, ni umunsi wo kuruhuka wanyu, ari nawo umunsi wo kwishima. Niko bimeze. Noneho turabashimira ibyo mwakoze, tunashimira abadukoreye, abateguriye bino birori by'ukuri takubatanga. Kandi murabona ko baberewe, kandi murabona hariho n'akanyamuneza, abantu bameze neza, ni ukuri bameze neza, baraberewe. Murabona ka Matakayuru ni umusore, ni ukuri ni umusore, mwakoze kabisa, ni umusore kabisa. Turagira ngo tubicaze gatoya we nk'abaruhuka, ariko ni ukuruhuka gusa. Turabaza iminota ingahe we nk'abaruhuka, pasiteri abashingira nazo kubashingira. Turaza mu kindi gikorwa nyako noneho cya reception. Karibu umushumba ahaguruke banicara abashitsi bacu. Kristo wacu nashimwe. Amen. Dushimiye Imana cyane ko yatugiriye neza tukaba tugejeje muri uyu munsi. Amasaha yabaye yakuze ageze kure, ariko turakora twihuta kugira ngo muze kugera no muri ibyo bikorwa bindi batangaje biza kuba nyuma, kugira ngo twebwe turihutisha kino gikorwa cyacu. Ariko mbere yuko dutangira turasoma hano n'Itangiriro 2 no ku 18. Umutwe w'ijambo uravuga ngo Imana irema Eva. Haleluya. Amen. Uwo ni umutwe w'ijambo, Imana irema Eva. Ku 18 haravuga ngo kandi Uwiteka Imana iravuga ati si byiza ko uyu mugabo aba wenyine. Twoshaka twonarekera aho ba. Haleluya. Si byiza ko uyu mugabo aba wenyine, kuko maze hepfo akavuga ngo imuremera Eva. Haleluya. Muzamunikiriza bacu. Haleluya. Amen. Nuko Imana imaze kubona kuko atari byiza ko umugabo yari afite irungu, yari aho ngaho mu cyeragati ciwe wenyine, ibona ko atari byiza, ibona ko akonjewe, ibona ko afite irungu ryinshi, iravuga ngo reka mushakire umuntu. Kandi Bibiliya hepfo izivuga kandi ngo nicyo gihe Adamu yasetse amaze kubona ku ruhande rwiwe abonye akarako mu marayi, ngo nicyo gihe yasetse, ngo yamye aseka muzitsi iraboneka. Haleluya. Yarasetse, arasetsa kugeza, araseka kugeza muzitsi iboneka. Imana ishimwe cyane. Rero Imana imaze kubona kuko atari byiza imuremera Eva. Imaze kumuremera Eva, Eva barabana, baraturana, ariko kandi babanaho baguwe neza. Usibye ko inzoka yaje kuza ku ruhande iza guca muri Eva. Wewe wa mukobwa uramenye shetani iri mu guca kuri wa wundi mwegeranye, urya mwegeranye, urya mushuti wawe. Ubu nyine Matakayuru niyo nshuti yawe ugendesha inama ya mbere. Korodine nawe inshuti ya mbere ni Matakayuru. Haleluya. Amen. Rero abantu ubu ngubu sinzi ukuntu basigaye barabaye. Abakobwa bari ubu ngubu asigaye agira atya aho kugira ngo yegerane n'inshuti yiwe ari we mugabo we, ariko karakamara ye akagenda kegerana n'inshuti ze hirya, kandi zo hirya ni izohe. Amen. Amen. Inshuti zo hirya ni izohe. Twebwe nk'abo hambere twarinze dusaza tutarumva abagore bacu batuvuga mu izina. Yahoraga avuga ngo umutware w'urugo. Naho ubu ngubu gusa nyine nuko amusimbuka ngo Matakayuru ngo se ngo aroye Matakayuru ngo uraje se ngo Matakayuru adahari ngo ntacyo nomara. Matakayuru umutware w'urugo. Abandi bamara gushika mu nzu ngo bahuzwe gazi, ngo umugabo nateke, ngo umugabo nagira. Ariko inshuti y'umutima Imana yaremeye Eva, Imana yaremeye Adamu, yamuremeye Eva, ari inshuti ye, ari izozi musetsa. Naho abahungu bubu bari mu gushaka bakama batandukana n'ibyishimo, bakaba batandukanye n'ibyishimo by'ukuri. Uwo munsi yakoze ubukwe gusa akabatandukanye n'ibyishimo. Murabona ari byiza mwa bakristo? Ibyo ni byiza. Rero hagomba kuba ibyishimo by'urugo, umugore akakubera ibyishimo, umugabo akakubera ibyishimo. Ibyishimo tuzoja kubishakira hanze, ibyishimo tuzabishakira mu nzu. Utabisize mu nzu ntuzobibona no hanze. Rero Korodine nawe Matakayuru, uyu munsi ntihakiri Korodine na Matakayuru, mwabaye umuntu umwe. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Mubaye umuntu umwe, kandi umuntu umwe sinzi ukuntu umuntu yo kwibabaza. Wibabaza uwawe usenga, ariko tiwo kwibabaza ngo umutima wawe ngo wibwiye nabi, umutima ukurye. Simbizi ibyo bintu, sizi ko byashoboka, ariko umuntu arimo akibagirwa ibyo yavuze mu mwanya. Muraza kuyatubwira ahangaha. Nzagukunda, barimo kwama basimba abo maze gushingira ni benshi ahangaha. Nzagukunda, nzagukundira umuryango, amaze yamara gushika agasa n'uwari kugira inverse, bikama biza bibushanye, bikama biba nzakwanga kandi nzakwangana n'umuryango. Aho niho bigeze rero. Matakayiro na Claudine, turifuza ibyishimo by'urugo rwanyu, natwe bikatubera ibyishimo no mu ikanisa. Kandi mudafite ibyishimo mu rugo, abe nubwo muzogira ati muzonezerwa no mu ikanisa, iyo ni bure. Nugusana kwa kundi umuririmbyi yavuze ngo wengi wanapoingia kanisani mwake Mungu wanaacha roho nyuma, wanakuja na miili yao. Uko niko ubu n'abakristo bubo bameze. Rero tutarondogoye, tudatwaye umwanya muremure, ubwira uwumva ntavunika, kandi abakuru umukuru ntazagora, umukuru azabwibwa rimwe akumva. Mwembe mushakanye mukuze, murabona Matakayiro afite nk'imyaka itari mike, na Claudine nawe arakuze, ariko ayo maze kuvuga hano ndabizi kuko mwayazingatiye, mwayashize mu mutima wanyu. Imana ishimwe cyane. Amen. Rero tukaba tugeze mu gikorwa cyo gushingira, ariko mbere yuko dushingira turiyegereza umukwe n'umugeni bahaguruke, babanze batubwire neza, umwe yitegereza uwabo avuge ko ari we. Hari baje kubahindurira ntawo bimenya. Umwe ahaguruke, muhaguruke mwembi, uramwororosoro mukureho umusegetera, atubwire, utubwire, uduhakikishirize kuko ari we, hanyuma tubone kujya mu bindi bikurikira. Sawa, karibu. Aba protocol banyu bafashe. Sawa, mwerekeraneho, murebane, murebe ntasoni. Wagendanye nanje mu bihe byari bikomeye, wazigamye intambwe zanje uzikomereza ku rutare. Niwe aravuze ngo niwe. Niwe. Teza kuturori nsubire ndebe. Teza kuturori, reka mwene mama mpeze kuturori nsubire nyuzemwo ndebe. Uko. Ya. Reba neza. Ni ikirato cyawe. Mpamwe. Ya. Uko gutwe nuko. Uko gutwe nuko ndagubonye. Reba nakasaya. Uko gutwe nuko. Nuko. Sawa, avuze kuko ari we. Claudine nawe yabonye ko ari we. Ngo ni we. Sawa, umushumba arashobora guhaguruka hano agasengera impeta bakambikana. Sawa, murakoze. Tugeze mu mwanya wo gusengera zino mpeta z'abana bacu. Tunashima Imana yuko tugeze kuri ino ntambwe, kuri Imana yakoze ibikomeye, turayishima. Tugiye gusengera zino mpeta. Zino mpeta ntabwo zisobanura ko ariho urukundo rwanyu rubogamiye, urukundo rwanyu mu mutima wawe, urwibutso ni urwibutso gusa, urukundo rwanyu mu mutima wawe. Rero reka dusengere. Urumva nyiraribagi byanyinjiye neza. Urukundo tukarurebere mu rupeta. Urukundo n'ubwo mutima wawe. Asante. N'amataka y'uru nubwo imyaka y'urukundo njega rwanahozemwo rwanyina busa nuko maze kurukuramo. Ariko urukundo ararufite. Maze kurukuramo ubu nyine hasigayemwo rwanyina ribagize. Sawa, reka dusengere zino peta. Mana turagushimiye, tugushimiye ibitangaza wakoze, turagushimiye kuko uyu munsi ari umunsi mukuru w'abana bacu, turagushimiye kuko usoje kandi usoje neza. Rero dusengere zino peta zibe ikimenyetso cy'urukundo rwabo, ariko urukundo rwabo ari uwo mitima yabo. Turagushimiye Data nk'uko uyu munsi ubaye kandi ugeze, tukaba tuwusoje gutya ari umunsi w'ibyishimo. Rero ni kino kimenyetso cy'urukundo rwabo kizabagumeho ubutabavaho, kizabomeho uburyo dukeneye urukundo ruzabagumeho, ariko izi mpeta zizabagumaho. Tubisabe twizeye kuzabikora Mana. Amen. Sawa, turabanza n'amataka y'uru amagambo akoresha ayavuga niwe n'umutima wiwe ira yambike wabo rupeta. Jewe mataka y'uru niwe kwambika inaribagiza Claudine runo inaribagiza gushweza ndakuzetse muri ku bitaro koko mugufi nyirazo ku bitaro koko sumba zose ukurumene uru rupeta nkwambise ndakuziritse nurakara mu myaka ufite nurakara mu ufite nurakara mu myaka mikeya ufite uzorakara muri myinshi ufite kandi uburakari bw'umuntu mukuru nawe urumva. Narakaye kenshi, narakajwe kenshi, ukandakaza nzokubembereza rimwe kabiri gatatu ibya kane naje ndakara kandi nzotangira bukeya, ariko nuguma kundakaza nzogenda nzamuka kugeza mvuye n'imyaka. Nokubwiye ngo nufata uzopfana, ariko kubera ko nkurusha imyaka nzopfa mbere yawe. Ningutanga uzomenye inzu umenye n'abana. Imana izobifashemo. Urakoze. Ikiganza cyanjye ni cyama. Reba. Ni cy'abagabo. We nimugume muvuge. Naribagiza ibisebe. Naribagiza Claudine nyemeye kubana na mataka yo tuzobana dusazane titaye ku myaka yanje mike mfite kandi nahwera kubera ubusaza titaye ku myaka yanje tuzojana tuzohwerana tuzopfana. Ibintu byawe isukari yawe. Sawa, bamaze indahiro zabo barangije za ndahiro bakunsingiriza iyo telefone. Hasigaye abashumba barapfukama ngaha, abakorari badushireho akaririmbo, abashumba murahaguruka tubasengere tubaheze umugisha. Mwegere imbere, mwegere nk'imbere, turabaturuka inyuma. Mana kuko wafashaga sogokuruza niko natuzadufasha mu myaka iri imbere yo niko natuzadufasha mu myaka iri imbere. Uwiteka Nyir'ijuru, Mana turagushimiye wasoje umunsi nk'uyu, reka tugushimire bene data ukaba wabahujije uyu munsi wa none mwami, tukaba tubifurije umugisha, tukaba tuvuze ngo ubane nabo mu rugo rwabo, wohereze marayika wawe ukomeye kugira ngo azabane nabo, n'abana bazabona icyo babagaburira, bazabona uko biga bose. Imigisha yose tuyigomororeye mu rugo rwabo, imbaraga n'ubuntu bwawe bize bibane nabo kuva ubu n'iteka ryose. Amen. Dukomere pasiteri amashyi, dukomere pasiteri amashyi. Agize neza. Reka mbanze nzegamba. Jewe Revera Pasiteri, uyu munsi wa none nemeje ko Matakayuru na Claudine batakiri abahungu n'abakobwa, ahubwo naba umwe ni umugore wundi, undi ni umugabo wundi. Ahasigaye Imana izabane nawe. Abashumba nimuze twifotoze ifoto y'abashumba. Ukoze umuti urishyuza nawe. Reba iyi foto bashyizemo urukuta nta mutima ngo ifite. Namwe ni mama nazi nimuze n'amarebe. Sawa nk'abamarebe namwe bamarebe. Twebwe iwacu burengesho ije kwigisha iwacu burengesho abatavukiye iwacu burengesho ibigisha umuco iwacu burengesho ndetse n'ikinyamurenge iwacu burengesho tubabwira uko iwacu burengesho tubigisha za kirazira za kinyamurenge byose tubisanga iwacu burengesho dushimira abaharanira umuco wacu utasaza cyangwa ngo wibagirane barimo Kanyamukwengo no Semahoro Juste Kimenyero iwacu burengesho.